Babyeyi, abana bacu bafite information nyinshi, bafite amakuru menshi, bisaba yuko natwe tubaha cyangwa se tuboriyanta. Koriyanta, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, tubaha umurongo muri ayo makuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Tubyutse ubwami ari ubwa Allah, turamushimira kubw'ingabire ze kuba dusubije ubuzima nyuma y'uko twari mu marembera y'urupfu, kandi kuri we wa Allah niho tuzasubira. Nk'uko mubona rero, murabona ikiyaga inyuma yanjye, turi ku kirwa cya Ruhondo, aho tumaze iminsi turi kumwe n'abana batoya. Murabizi gahunda zanjye, mba ndi kumwe n'abana, ariko maze kuhigira ibintu byinshi. Tuhamaze igihe kirenga nk'icyumweru, maze kuhigira ibintu byinshi cyane. Babyeyi, ari niyo mpamvu mfashe umwanya ngo mfate iyi video. Babyeyi, abana bacu bafite information nyinshi, bafite amakuru menshi, bisaba yuko natwe tubaha cyangwa se tuboriyanta. Koriyanta, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, tubaha umurongo muri ayo makuru, kuko nitutabaha umurongo muri ayo makuru, ingaruka zizaba nyinshi. Bafite amaraso mashya, bafite ubwenge butyaye. Hejuru y'ibyo wenda babura guhitamo ubunararibonye bw'umubyeyi. Mubyeyi, oriyanta umwana wawe. Abana bawe bafite information nyinshi cyane, nyinshi udashobora kugenekereza ngo urebe. Uko utekereza ko umwana wawe ari muto, ntabwo ari muto. Umwana wakwicara mukaganira, umwana wakwicara mukajya inama, icyo ukora ukamworiyanta. Umwana wamwigiraho, umwana wamwigiraho byinshi, kubera ko bari muri jil cyangwa se generation yihuse cyane. Ali ibn Abi Talib niwe watubwiye ijambo ryiza, avuga ati: "Abana banyu ntimuzabarere nk'uko mwarezwe." Bisobanuye ko abana bacu bari advanced, very advanced, bateye imbere cyane kuruta uko twari tumeze mu myaka yabo. Niyo mpamvu rero dufite kwiga byinshi, dufite kwiga byinshi, dufite kwicara tukiga uburyo n'imibanire tubana n'abana bacu. Nicyo nagiraga ngo mbabwire, ibindi wenda tuzagenda tubivugana gake gake inshallah. Nicyo nagira ngo mbabwire, wabillahi tawfiq.